Haleluya. Uyu munsi rero tugiye kwigira hamwe ijambo ry'Imana rizaduherekeza turangiza umwaka kandi rikadutangiza umwaka mushya. Twakoze byinshi ariko uyu munsi ho tugiye kurebera hamwe ijambo rikomeye rizatubera impamba kandi rizatubera inzira izatugeza ku butsinzi bwa nyabwo. Ni ijambo rero tugiye gusomera hamwe muri Zaburi 125 igice cyaho cya mbere. Ni indirimbo z'amazamuka niyo tugiye gusoma. Ijambo riratubwira ngo indirimbo y'amazamuka. Abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Iri ni ijambo ry'Imana rivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamyeho iteka ryose. Nk'uko imisozi igota i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Hari indirimbo imfasha ivuga ngo bamwe biringiye amagare n'amafarashi, abandi biringiye ibigirwamana yo, ariko twebwe Imana twiringiye iri hejuru ya byose, hejuru y'abami ndetse n'abatware hari Imana ishobora byose. Hejuru y'ibyo wiringira hari Imana ishobora byose. Hari benshi twiringiye ariko baraduhemukira. Hari ingendo twakoze tugiye kureba abo twiringiye ariko tugezeyo baraduhemukira. Hari inshuti twagize mu buzima turazizera, tuzizereramo, twizera ko no guhinduka k'ubuzima bwacu aribo bazabigiramo uruhare, ariko baraduhemukira. Hari abantu twafashe nk'abantu bakomeye mu buzima bwacu ariko baraduhemukira. Hari ubuzima turimo gucamo burimo gutuma twumva uburibwe bukomeye cyane, kuko hari abo twiringiye ugasanga badukubise mu manga, badukubise mu cyobo, badukubise mu buzima bugoye. Twagurije abantu amafaranga baraduhemukira. Twari twizeye ko bari butugurize baraduhemukira. Batubwiye gukora akazi tuzi ngo bazadufinansa baraduhemukira. Batubwiye kugira ibyo duhindura turabihindura ku bwabo baraduhemukira. Ariko ijambo rirambwira ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Kandi nk'uko imisozi igota i Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu uhereye none ukageza iteka ryose. Kuko ijambo rirambwira ngo ndi Alufa Omega, itangiriro iherezo. Azi iherezo ryacu, azi n'itangiriro ryacu, ko niwe waturemye. Ngo yakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama wawe, akumenya utarabaho. Niyo mpamvu rero azi itangiriro ryakamenya n'iherezo ryawe. Tureke komeza kwiringira abantu, ahubwo twiringire Uwiteka. Uko Uwiteka ngo niwe urema kandi akanica. Hari byinshi rero byatumye tujya kure y'ubushake bw'Imana. Hari byinshi byatumye twibagirwa imbaraga z'Imana, kuko hari abo twaboneragamo Imana baje kudutenguha. Ariko ijambo rikongera rikambwira ngo nzabagarukaho kandi mbakomeze. Nzabagarukaho kandi mbakomeze. Ngo ibibindi ni muri ndetse n'amakondera byirukanya abamediyani, Abisiraheli baranesha. Umva kunesha k'Uwiteka, oya narwana nk'abantu. Umva kunesha k'Uwiteka,
hoya narwana nk'abantu. Ndagira ngo umenyeshe ko Uwiteka atarwana nk'abantu. Turaho tugasakuza tugakoresha intwaro z'umubiri, ariko Uwiteka we ntarwana nk'abantu. Ibi bindi gusa, imuri, amakondera byirukanye Abamediyani. Uyu munsi rero ijambo rirambwira ngo igiye kwirukana abanzi bawe, igiye kwirukana ibyakurwanyaga byose ikoresheje ibi bindi n'imuri. Nitujya mu mwuka turasanga ibindi n'imuri. Ni isengesho ryo rigiye kwirukana abanzi bawe, rigiye kwirukana ibyo bibazo byose. Twinjire mu mwaka mushya tumeze neza cyane. Nta mpamvu yo kurwanisha izindi ntwaro. Nuko Yesu abonye bamusatiriye abanzi bashaka kumwica, umugabo umwe wari indwanyi bagendanaga, nimba ari Schwarzenegger, nimba yari bodyguard, nimba yari inde, ariko yari muntu mwaze. Petero arangije aramubwira ngo katwirwaneho. Azamura inkota, arangije akimara kuyizamura baciye mu ngutwi. Ariko Yesu we akomeza kumureba, aramubwira ngo urugamba turimo kurwana ntabwo ari urw'inyama n'amaraso, ntabwo urugamba turimo kurwana ari urunguru wowe urimo kurwana. Abengera afata kwabwo twagusubizaho. Arangije aramubwira ngo subiza intwaro mu bwubati. Nuko Yesu akora, ntarwana nk'abantu. Arangije akomeje kumubwira, arangije aramubwira ati mva inyuma Satani. Hari amajambo, hari amajwi arimo kuza mu buzima bwawe, arimo kukubwira kwirwanirira. Yabwire ngo mva inyuma Satani, kuko wamenye ijambo, wasogongeye ukamenya. Mubwira ati mva inyuma Satani. Tugiye kuzenguruka inshuro ndwi. Ibyo bibazo ufite, izo ntambara urimo, ndakubwira ngo zirasenyuka mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka. Tugiye kuzenguruka inshuro 7. Ku ijambo ry'Imana rimbwira ngo muzenguruke inshuro 7, inkike ziraritagurika. Uzenguruke inshuro 7, inkike ziraritagurika. Uzenguruke bucece utavuga. Ibyo bibazo ufite byose birakurwaho. Turimo kurwana urugamba rukomeye ahangaha kuri social media. Abantu barimo barirwanirira, abantu barimo barakoresha amagambo akomeye, barimo barakoresha amagambo ashobora kurema icyaha. Ariko ndakubwira ngo nimba uhuye n'urugamba, uhuye n'intambara, ceceka, utuze, uzenguruke bucece, bucece. Izo nkike zigukikije ziraza kuritagurika. Ibibazo ufite inshuti yanjye, ndakubwiye ngo biraza kuritagurika. Wirwana ukoresheje imbaraga zawe, koresha imbaraga z'umwuka. Koresha imbaraga z'umwuka. Ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Ibibazo ufite uyu munsi nibwo buhamya bwawe bw'ejo. Nukuri naragutoranyije, nakumenye izina. Wicika intege rero, komeza urwane kandi uzenguruke bucece. Uzenguruke bucece. Ibyo bibazo byose, izo nkike ziraza kuritagurika, zikurweho. Wowe gusa icyo usabwa ni kimwe gusa. Jya ufata umwanya wiherere maze usenge. Usuka amaganya yawe ku Mana. Uyibwira ati Data, ndabizi ko nakoze amakosa, ndabizi ko nacumuye, ndabizi yuko hari aho natendebutse, ariko uyu munsi nciye bugufi kugira ngo ari wowe uyoborera, naho njyewe sinashobora.
ngiye kubikora nshobora no kubisigamo agahanga, ariko kubera ko wambwiye ko ninga utabaza uzantabara, uyu munsi ndaguhamagaye mu byo ndimo kurwana nabyo uze undwanirire, ubundi hasigaye wowe witurize. Isengesho ribi iryo ngiryo, ubundi urebe ukuntu Uwiteka akurwanirira. Ubundi rero nushaka kujya kurwanira n'abantu, nigiye kongera ngaruke kuri ba bandi ubyutse mu gitondo ugiye kureba pastor runaka, ugiye kureba umuvugabutumwa runaka, ugiye kureba umuhanuzi runaka, uzatagangara. Ndakubwiye uzatagangara. Kwizerera mu muntu, gukorera mu muntu, uzatagangara. Yesu we yaravuze ngo ubwo yari ku musaraba, umwenda ukingirije ahera utabukamo kabiri. Arangije aravuga ngo buri wese yemerewe kwinjirayo. Mbere hinjiragayo abatambyi gusa, ariko aravuga ngo umwenda utingirije ahera utabutsemo, wemerewe kwinjirayo. Nshuti yanjye, nawe wemerewe kwinjirayo. Uzabikubwira, uzamubwire ngo aho wamaze kuyoba, uko nasogongeye nkamenya ijambo, ari nacyo uzatsindisha, ari nacyo Yesu yatsindishaga Satani, ijambo. Satani yagiraga ibyo amubwira, akamubwira ngo handitswe ngo, nawe ugira ijambo. Igihe kirageze ngo ugire ijambo, ko umuntu azatungwa n'amazi n'isoko yigize gute, yifukuriye. Igihe kirageze ko utungwa n'isoko wifukuriye. Igihe kirageze rero. Uwiteka Mana itare cy'amahanga, ngushimiye yuko uduhaye iri jambo, ngushimiye yuko hari ibyatugotaga byatubuzaga amahoro, ngushimiye yuko bikuweho, ngushimiye yuko za nkike zari zituri impande uzikuyeho. Simubwira byinshi, ahubwo wowe ibyo ushima n'ibyo ushaka ari byo bikomeza kutubaho none n'iteka ryose n'ibihe bidashira. Amen. Iryo ni isengesho nawe ukwiye gusenga, mbabwira ngo ndabakunda cyane. Ubu butumwa uramutse wumvishe ubukunze, ushobora kubusharinga inshuti zawe. Mwari kumwe rero na Marika Africa TV, tuzasubire mu ijambo.